Igitabo cy'imigani igice cya 16. Inama umuntu yigira mu mutima we niwe nyirayo, ariko igisubizo cy'ururimi rwe kiva ku Uwiteka. Imigenzereze y'umuntu yose itunganira amaso ye, ariko Uwiteka niwe ugera imitima. Imirimo yawe yose uyiharire Uwiteka, niho imigambi yawe izakomezwa. Ikintu cyose Uwiteka yagitegekeye iherezo ryacyo, ndetse umunyabyaha yamutegekeye umunsi w'amakuba. Umuntu wese w'ubwibone bwo mu mutima ni ikizira ku Uwiteka, ni ukuri rwose ntazabura guhanwa. Imbabazi n'ukuri nibyo bitwikira gukiranirwa, kandi kubaha Uwiteka niko gutuma abantu bareka ibibi. Iyi migenzereze y'umuntu inezeza Uwiteka, atuma n'abanzi be buzura nawe. Uduke turimo gukiranuka turuta inyungu nyinshi irimo gukiranirwa. Umutima w'umuntu utekereza urugendo rwe, ariko Uwiteka niwe uyobora intambwe ze. Amateka ameze nk'ay'Imana aba ku rurimi rw'umwami, ntabwo ijambo rye rigoreka imanza. Iminzani n'ibyuma bipimishwa bitunganye n'iby'Uwiteka, ibipimishwa byo mu mufuka byose ni umurimo we. Ni ikizira ku bami gukora ibibi, kuko ingoma ikomezwa no gukiranuka. Ururimi rukiranuka ni rwo runezeza abami, kandi bagakunda uvuga ibitunganye. Uburakari bw'umwami ni intumwa y'urupfu, ariko umunyabwenge arabuhosha. Iyo mu maso h'umwami hakeye bitera ubugingo, kandi urukundo rwe rusa n'igicu kimanura imvura y'umuhindo. Kubona ubwenge ni byiza cyane kuruta kubona izahabu, ni ukuri umuntu yahitamo ubuhanga kuburutisha ifeza nziza. Inzira nyabagendwa y'abakiranutsi ni ukureka ibibi, uwirinda mu migenzereze ye aba arinda ubugingo bwe. Kwibona kubanziriza kurimbuka, kandi umutima wirarira ubanziriza kugwa. Ni byiza kugira umutima woroshye ugafatanya n'aboroheje, kuruta kugabana iminyago n'abibone. Uwitondera ijambo azabona ibyiza, kandi uwisunga Uwiteka aba ahirwa. Ufite umutima w'ubwenge azitwa umunyamakenga, kandi ururimi ruryoshya amagambo rwungura kwiga. Ubwenge bubera nyirabwo isoko y'ubugingo, ariko ikibabaza abapfapfa ni ubupfu bwabo. Umutima w'umunyabwenge wigisha ururimi rwe, kandi umwungura ubwenge mu byo avuga. Amagambo anezeza ni nk'ubuki, aryohera ubugingo bw'umuntu agakomeza ingingo ze. Hariho inzira umuntu yibwira ko ari nziza, ariko iherezo ryayo ni inzira z'urupfu. Inda y'umukozi niyo imutera gukora, kandi akanwa ke nako karamwaka. Imburakamaro igambirira ibibi, kandi ururimi rwayo rwotsa nk'umuriro. Umuntu ugoreka ukuri aba abiba intonganya, kandi uneguranira mu byongorerano atandukanya inshuti z'amagara. Umunyarugomo yoshya umuturanyi we, kandi akamunyuza mu nzira idatunganye. Uwica ijisho abatekereza iby'ubugoryi, agahekenya amenyo agira ngo asohoze ibibi. Uruyenzi rw'imvi n'ikamba ry'icyubahiro bibonekeshwa no kujya mu nzira yo gukiranuka. Utihutira kurakara aruta intwari, kandi utegeka umutima we aruta utsinda umudugudu. Abantu batera inzuzi, ariko uko bigenda kose bitegekwa n'Uwiteka. Igitabo cy'imigani igice cya 17. Utwo kurya dukakaye turimo amahoro turuta urugo rwuzuye ibyo kurya ariko rufite intonganya. Umugaragu witonda azarera mwene shebuja ukora ibiteye isoni, kandi azaragwa hamwe nabo. Uruganda rutunganya ifeza, n'itanura ritunganya izahabu, ariko Uwiteka niwe ugerageza imitima. Inkozi y'ibibi yumvira imvugo y'ubugoryi, umunyabinyoma ategera amatwi ururimi rw'inkubaganyi. Ushinyagurira umukene abatuka yamuremye, uwishimira ibyago by'abandi ntazabura guhanwa. Abuzukuru n'ikamba ry'abasaza, kandi base babera abana babo icyubahiro. Imvugo itunganye ntiyizihira umupfapfa, ariko cyane ururimi rubeshya ntirukwiriye imfura. Uhabwa impongano yibwira ko afite ikintu cy'igiciro cyinshi, aho yerekewe hose abona ko imugiriye akamaro. Uhishira igicumuro aba ashaka urukundo, ariko uhozaho urutoto atandukanya inshuti z'amagara. Gucyahwa kugera umunyabwenge ku mutima, kuruta guhanisha umupfapfa inkoni 100. Umuntu mubi ashaka ubugome gusa, nibyo bizamuzanira intumwa y'inkazi. Guhura n'idubu ryibwa ibyana byaryo biruta guhura n'umupfu ku bupfu bwe. Uwitura ibyiza ibibi, ntabwo ibibi bizava mu rugo rwe. Itangira ry'intonganya ni nk'ugomoro y'amazi, nuko reka impaka zitarabyara intonganya. Uha urubanza babi, kandi utsindisha abakiranutsi, bombi ni ikizira ku Uwiteka. Impiya ziri mu ntoki z'umupfapfa zimaze iki? Zamugurira ubwenge kandi nta mutima agira. Inshuti zikundana ibihe byose, kandi umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba. Umuntu ubuze ubwenge arahirira ubwishingire, akishingira undi imbere y'umuturanyi we. Ukunda intonganya abakunze n'ibicumuro, ushaka gusumbisha abandi urugo aba yishakiye kurimbuka. Ufite umutima unanirana nta byiza abona, kandi uw'ururimi rugoreka azagwa mu makuba. Ubyaye umupfapfa aba yiteye agahinda, kandi se w'umupfapfa nta munezero agira. Umutima unezerewe ni umuti mwiza, ariko umutima ubabaye umutera konda. Umunyabyaha yakirira impongano zihishwe mu kwaha, kugira ngo agoreke inzira z'imanza. Ubwenge buba hafi imbere y'ujijutse, ariko umupfapfa ajya kubushakira ku mpera y'isi.
umwana upfapfana atera se agahinda kandi akabera nyina ikirumbo. Si byiza guca umukiranutsi igihano cyangwa gukubitira imfura gutunganya kwazo. Uwifata mu magambo ni umunyabwenge, kandi ufite umutima witonze ni umuntu ujijutse. Ndetse n'umupfapfa iyo acecetse bagira ngo ni umunyabwenge, kandi iyo abumbuye umunwa bamwita umunyamakenga. Igitabo cy'Imigani igice cya 18. Uwitandukanya n'abandi aba ashaka ibyo ararikiye, akanga ubwenge bwose butunganye afite ubukana. Umupfapfa ntanezezwa no kujijuka, ahubwo anezezwa no kugaragaza ibiri mu mutima we. Iyo hatungutse inkozi z'ibibi haba haje umugayo, kandi ubushizi bw'isoni buzana n'igitutsi. Amagambo yo mu kanwa k'umunyabwenge ni nk'amazi maremare, kandi isoko y'ubwenge ni nk'akagezi gasuma. Si byiza kwita ku cyubahiro cy'umunyabyaha mu rubanza, kandi si byiza kwirengagiza urubanza rw'umukiranutsi. Amagambo y'umupfapfa azana intonganya, kandi ururimi rwe rusemera agasaya. Akanwa k'umupfapfa niko kazamurimbura, kandi ikigusha umutima we mu mutego ni ururimi rwe. Amagambo y'inzimuzi aryohera amatwi, aba nk'uturyohera umuntu asamuye tujya mu nda ye. Ugira ubute ku murimo we aba ameze nk'umuvandimwe w'umurimbuzi. Izina ry'Uwiteka ni umunara ukomeye, umukiranutsi ahungiramo agakomera. Ubutunzi bw'umukire ni umudugudu w'ukomeye, kandi ibyo yibwira bimugota nk'inkike ndende zihomye. Kwishyira hejuru k'umutima kubanziriza kurimbuka, kandi kwicisha bugufi kubanziriza guhabwa icyubahiro. Usubiza bakimubwira bigaragaza ubupfu bwe n'ubushizi bw'isoni. Umutima wihanganye ukomeza umuntu mu ndwara ye, ariko umutima wihebye ninde wawihanganira? Umutima w'umunyamakenga uronka kumenya, kandi ugutwi k'umunyabwenge nicyo gushaka. Amaturo y'umuntu amuhesha inzira, akamugeza imbere y'abakomeye. Mu rubanza ubanje kuvuga asa n'ukiranuka, ariko we yarigaga iyo aje aramuhinyuza cyane. Ubufindo bumara impaka, kandi bukiranura abakomeye. Umuntu ubabajwe n'uwo bava inda imwe, kumugorora biraruhije, biruta guhindura umurwa ukomeye, kandi intonganya zabo zimeze nk'ibyuma byugariye ibihome. Ururimi rwiza ni rwo ruhaza inda y'umuntu, kandi amagambo meza yunguka niyo amuhesha guhaga. Ururimi ni rwo rwica, kandi ni rwo rukiza, abarukunda bazatungwa n'icyo ruzana. Ubonye umugore mwiza aba abonye ikintu cyiza, aba agize umugisha ahawe n'Uwiteka. Umukene avuga yihonga, ariko umukire asubizanya umwaga. Inshuti nyinshi zisenya urugo, ariko haba inshuti iramba ku muntu imurutira umuvandimwe.